banyi noneho sinjye hamagara Alfonsina wanjye umuturanyi yabaye umuturanyi najye narebewe banze nsigaye nkunda umuturanyi ariko umuntu ndakaza afite amafaranga agiye ngo nurangiza uza n'ibintu byo kumwicishwa amanzi wagera ngo saa amajana yawe uri kurata amajana se uzi ingeneye iki hano ni ikihe kintu byakire ariko ubundi iyo umuntu bya bindi bitaga keya ndabyuze ni uguhereza umuntu ngo uri kujugunyira ipusi n'ubundi urasa nayo mbamva hejuru ndago najya umbagaza hejuru ndaguhagara hejuru se unanirwe kurya ngende mu rugo wagiye aga mandazi bagakoreshaga mu mita menshi ibyo birakureba nawe se ubundi rikorwamo angabane ejo amagambo nyagira kuru naba ngiye gupfa ni mbonera izuba rirahitana abantu benshi nawe urimo hajya irindazi rigurishaga ngaho urambaza ubundi mpereza n'ibyo na amandazi garuriye avaye nkubwira fonzi ubundi se uyaheruka gura ngaho irindazi ndago rigura se ngandi wa mbakubwiye ugabanye ibyo bintu ubundi wariye cyangwa ukajya kuri ririya ugabanye rero amagambo ndagoreza ijana ryawe bizane rero ubundi unagiye ubundi hano ni resitora y'amandazi humura ariko aha ni resitora y'amandazi na yewe mereza kazungu we ako kazumeraga gute ngize ute se kandi amenyo ganje we kazu asura sazu ibi bintu cyuza ndo iri ndazi byuzuyemo imisenyi umva nkubwire fonzi iyo mikino uyigabanye mba naranguye iyo mikino uyigabanye kazu nanjye ndunzaneho imikino umuntu waragusabye irindazi ukazana ibintu byuzuyemo imisenyi ubwo urawumvise rufonzi naturuka igisenyi uravuga ngo ugakundaga n'ibiryo birimo imisenyi mba nkubwire kazu ndago nakwishura mereza ijoro ryanjye ugende ugiye nyajya ubundi isura yagira umva kubera ubundi hari amenyo ugira ubu naje kukurega urandega ndega iki se sibyo mpereza ayo mabuye niwe uyishyiriyemo zana ifoto unyereke ifoto ndi gushyiramo ino ngingira mana ubu abantu bose bahereye ko ari wowe uvuze ko harimo amabuye kazi uzana irindi yumve ko ari bizima ndago ngewe nakwishyura irindazi ryuzuyemo imisenyi ahubwo ibyo bintu byaba ari ibyo kumfatirana ndana urusoni wewe kazi uranyishyura cyangwa unyishyura kazi nanjye mpereza irindazi rikiri rizima ndago nakwishyura irindazi ryuzuyemo ino misenyi uzi ko wowe wambonye wanyifatiye uri kubona ndi mama bajya ngewe ndago ndi mama bajya nzi ubwenge we iri ni ijana ndi kuburana nawe ijana nyine iri ni ijana singo nk'umusenyi rwa mbere singo kuko akabiri cyoko none se ndinde ngira gucya wenda nge ahazima ko ngo se hatarimo amabuye nawe nyine byibaze mbere ziri ndazi rizima ko nsagura kugenda haguru kugenda umvira niba ari ijana bisiga nyine naryo urisiga biza mbere ndimare reka ndimare urimara se urimara aho ntiharimo amabuye niba arimo ufata inyishyura nyishyura ndetse yakwishyura indabyo imwe misenyi ako noneho ino Kigali yarateye Hello? Waramutse Rafi? Yego. Ko nashakaga se kujya kuzana umwana ku ishuri. Hey. Imodoka bayitwaye mu Kinamba mu gitondo
we ugiye guca kuri ka gasantre hamwe eh ya kawashi ya ya urasanga umutipe witwa Claude niwe nawe nayo ihaye uri kuyoza arayiguha aryano yiga ntago haza eh okay ntacyozo ndaje nkwereza address neza zikigwa hano yiga utugenda munzanire kabisa ah sawa sawa sabwo numara kubona imodoka urambwira sawa Ya Steven eh Kamu mau ngomong apa? Uba on saja. Komen komen rada. Darara neza bambe. Eh. Nakoi. Eh, yepo. Amagara yawe se bambe. Komen tera. Komen yeye tatra yinga. Eh, ariko se mubaze. Umaze iminsi kika mu kirasi sinkubone menyeje ubone nashyize mu mugoro wa banda kubura neje ubone ubwo twikaga mu gasheshe nabo nakubona nabo nena ariko eh maze ariko nge mbanda chance rese kategori ubwo se jyango ndabyumvise byubuze bambe yego na ndiyo chaka ndi rese kategori ubwo kotogore niba ari kotogore ni permiti permiti zingizi zivuga bya rumoroki bya rumoroki rwose ubwo niyo mpamvu twiyaga horoga ubundi ntibyanze twara nabonye umurimo niga gahoroga horo ufite umurimo niyo mpamvu utakimbona ego ikimenyesha uza kwiga kongera kugarukaho ku murimo kongera kugarukaza kwiga ko iyo wigire iyo nozi yo permit ya nyuma nanyu mishembaye yego ah none se yewe uzatunga makanya byari se Steven ngo tuganire mumenya buriya twamenyaniye mu ishuri twaya tuvuganaho gakye ariko kandi nendaga kuzagutayira mumenya ukagira inka muri karibu wageze ngo se nanye tubyifuza ego cyane bame nanye na nakunezerewe Steven none uzabuha ryari se uzaba udafite umurimo yego ariko nzagutera isi muri murugo umbwire mfate uwa piki hanyuma muhereze isimu yanjye muganira anzana akunshyitseho cyane kandi se ko ariye ugushaka kare bambe komeza driving mu utaza kujya gukuka ugatomera abantu kare yo Thank you.
sokanze tuvugane ibyo se n'icyo mamagari mba mubwire babarira iminsi umaze hano umunsi wa mbere wararyamye hano uvuga ko utangangurira umwana se naraye nijoro mwiriwe nicaye yanze no gusinzira uvuga ko utangangurira umwana ngiye reka nkubwire urumva icyo cyumba sinakiza murabizi sibyo cahariya muri uriya muryango uze nkubwire ahubwo wagize amahirwe sinaza mu cyumba cyawe ntibaba ariko abazimu bagumva ugira abazimu batayo yabo sohokamo se nyine ngari ruvuga gahoro utangangurira umwana se oke kamvuge gahoro sohokamo umunsi byawe byagiye hanze caceka umubwire sibyo ari ndakwiyamye mbabarumvire hano umunsi wa mbere uwa kabiri sibyo uri hano ngiyeho ntago nabatungira rimwe rwose nibishoboka nibishoboka uriya n'umugore wanjye w'isezerano wowe uri aho ngaho kuvuga ngo umwana ukazuka ukaryama aha ngaha sibyo ibyo bintu biri kunshengura umutima birambangamiye iyo mbona mwimo buhariye murimo mwisekeshwa ngiye babishikura mu mutima nta muntu utabizi uko nashatse mbabarira ufate imyenda yawe unabonye igikapu cyujuje imyenda ufate umwana wawe mugende mu mbira aha ngaha kandi nta kintu nshaka gusakuzanya nawe sibyo ntutembure rwose mbabarumvire hano ejo hatazaza n'abantu bene wacu cyangwa se bene wabo w'umugore bakayoberwa icyuri cyo hano urabizi yuko nubwo mbeshya kuri mwene wacu ntabwo uri mwene wacu ubwo rero ntabwo bene wacu nibaza hano nzabona ibintu nsobanuye mbabarira ufate umwana wawe mugende ndakwinginze kandi ntutembure kuko nujya kuzana ibintu birebire njye nawe turiziringa hano urumva ibyo uri kunyirebeshwa gutyo nta kintu bimbwiye urabyumva neza nta mishyikirano hano noneho ntabwo ari ibintu tugiye kugira gutya twahereye kera ibintu tubigira gutya tubishyira dushaka kubigira tubirundanya ubu noneho ntibishaka bisandare sibyo banza reka nkwereke akira tiki umvire hano ugende ndakwumva mbabarira kandi se mama nibyo washaka kumbwira nibyo nsohoreye hanze aho gatorika tubwizanye ukuri ubundi iyo nshaka kugusenyera ujya musima naragusenyeye ujya musima narabikoze ngiye icyo nshaka ni uko umwana abona se kandi akamubona iruhande rwe rwose ibindi byose uri muri ibeshye nta na gahunda noneho yo kuva hano mfite rwose pe ubyibagirwe pe ntayo sibyo icyo nshaka ni uko umwana abona papa w'iruhande kandi ikindi ngiye nabonye n'umugore wawe ari n'umwana mwiza twirirwa twiganirira twisekera tunikinira ubundi ufite ikihe kibazo koko ahubwo wowe nunsembure uzatuma mbivuga nzabimubwira sibyo naho ubundi aya mafaranga dushaka kuyongeraho tugura amata y'umwana oke noneho akira ahoze kuyagura ndabona udashaka kuyamba akira se dore ngayo amafaranga wowe bwo uragenda uyagura uze kuyanzanira ahubwo se mbwira warayita naho ibyo kugenda byo rwose bibyibagirwe niba udashaka no kunsubiza ariko ni ikindi banza usubiremo akaririmbo se akari keza wumvise ari keza yuwe wumva uzi no kuririmba ariko mba narari ibintu by'amagi akajwi narakanyororokeje kameze neza musebe ingunda nange ndagukunda ufite inyinya nziza ndamusore wakuruta ndahira shiri urabaruta bose Shiri, yala umeze gute se? Meze neza, ukunda urumvaga umutima gwanje gumeze gutya guri kwakamo umuriro ngukumbuye. Ariko ubu ngubu guratuje. Guratuje, gumeze neza, ndumva ndakindu na kimwe nitayo, ndari kindu ndi kumva, mbese ndi kumwe nawe. Mbaga numva nageze mu ijuru rito. Uri kumwe na malayika yawe. Ndi kumwe, hajya bavugaga kujyama mu gituza cya Aburahamu. Ah, Sheri, amakuru y'iminsi. Meze neza. Cyanare ngo ukomboye se nkubere. Cyane. Cyane. Njyewe ndi wanye. Urumva njye mbano, mbandi gutekerezaho cyane. Kabura uburyo nkuvugisha kuri phone mba nama inite mfiteho, urumva. Fugana mese kare keza gute. Ariko ubu ngubu ndishimye ndakubonye. Reka manze ngutere n'agakuru. Bamaye amafaranga. Amafaranga? Gavuye he? Nyine mabuja wangu yamaye ibihumbi makumyabiri.
ngo ngende ngure imyenda ariko numva ntago nshaka kugura imyenda kari byinje eh 22 nshaka gusohokana nawe ushaka kunzokana ariko nawe urangunda gukakabye none ushaka kunzokana utaguze iyo myenda oya nyine no bundi baravuga umugore niba asa neza urumva asa neza ariye neza ni yo respect yo mugabo umva musebe mba ngubwi ndabiza urangunda ariko ndago nakugira inama yo kunzokana utagiraga imyenda uwo sajuhora wambara ijire ngaho wambutsaga abana mu muhanda cyangwa baba ndi bambaraga ijire baba bubaka ahantu bari kubaka ibintu by'amayetaje suku baba bahoraga abana ariko nakibazo wowe nibo yambaye neza sheri wanje ngiye uwo mugabo nari biryanje musebe ija wiga kwambara neza nganje ubona urabona mba ndi ngumi nziza isa neza yambaye imyenda igeze ku birenge urumva nambaye agapira gafuza ariko wohoraga murije ndago nakugira inama yo kuja kunzokana utaragura imyenda nyine ntago twayamara no kugura we imyenda ngibiri ayandi turanga kusokana ako cyakoza ngumbuye kujya dendo we cyangwa ihene cyangwa indama yokeje ese none yose urayimara sheri dendo kadendo se kabaga kangana gute njewe buri ya dendo ndayasaga burahaje ni ya kabiri nayige cyakora sheri ifite ni firiti icyo ngomerero ufite ape ariko za ndagukunda gawe ndagira ngubwire kangubwize ukuri imana yangijije uri ya musenzi ngo ni gatogo yarakoze yambaye umuntu nari ngeneye mu buzima gatogo mweyorere ngenda haje umva ngenye kore ko rukundo utugize nubona na gatogo umva ni we hungwiriye ni we hungwiriye hano mu muji bazatuwandika kuri nuza bavuga gute ariko rero uzi ikibazo ngiraga bambona bazatorogesha kwa rukundo dusigaye dukundana urukundo rwacu ruri kure n'amuno yaturoga eh turakundana gawe Ndabona aramutse amahoro. Ndarambaye n'igikanzu cy'ishaka. Ese ugurira imyenda we muzandangira nayo nzanjye kwigurira. Sha uzaze mujyane. Yego. Mujyi nyine ara town. Ubwo nzakubwira intwari ba uko bapanzu niki. Urakoze cyane. Yego ndanino kare. Akingi ni gift y'umugabo wanjye. Yego. Sinzana yiguze. Ibaze sha. Ni keza nyine. Urakoze. Umva se mubaze. Arya ngo ukurikirana n'umugabo wanjye. Umuturanye. Hirya gato y'inzu ntuyemo nyine hari umuturanyi voila noneho sinjye hamagara Rufonsina wanjye umuturanyi yabaye umuturanyi